Mwaramutse neza nshuti bakunzi ba Isanzure TV ni ya YouTube channel ibafasha kubona makuru atandukanye haba kubibera mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Namakuru rero aba arimo kugenda cicikana hirya no hino ku mbuga za internet ndetse namakuru acukumbuye hose hose rero aho mutabasha kugera aho hose tubagererayo tukabategurira inkuru ku buryo burambuye. Bantu banje rero inkuru zirimo kuba muri aka kanya, inkuru ziriho muri iyi minsi ni inkuru z'akababaro, ni inkuru ziteye agahinda, ni inkuru zuje amarira n'umubabaro. Ni inkuru rero zibanzemo impanuka zikomeje kwibasira igihugu cy'u Rwanda, impanuka zikomeje kwibasira Abanyarwanda. Ndababwiza ukuri ntabwo bisanzwe mu gihe cy'icyumweru kimwe gusa impanuka zigera kurenye cyangwa eshatu, burya ntabwo biba bisanzwe. Umukobwa kera kabaye mu karere ka Nyagatare, umukobwa yahitanywe n'impanuka ya moto nyuma y'amasaha make cyane amaze gushyingura se umubyara. Biteye amarira n'agahinda rero ariko twihanganisha umuryango wabuze ababo. Ni mu karere ka Nyagatare nyine, umukobwa mu minota mike cyane, mu masaha make cyane akiva gushyingura se umubyara, aba ahitanywe n'impanuka rwose. Yaravuye guherekeza abari baje mu kiriyo, abari baje gushyingura se umubyara, acyurira akamoto ngo atahe, moto yindi iba imodoka ibirabagonze, moto yari ariho nayo ibayikubisa hasi. Birangira gutyo umunsi we wa nyuma kuri nosi ububaye uwo nguwo. Ni mu karere ka Nyagatare, umukobwa witwa Mukayiranga Rufonsine yakoze impanuka ya moto agonzwe n'ikamyo rwose, we n'umumotari bahise bitaba Imana. Ni nyuma y'amasaha make cyane nyine avuye gushyingura se umubyara. Turarikira abatarakora subscribe kuri iyi channel kubikora kugira ngo amakuru nk'aya ajye abageraho mu ba mbere. Biroroshye cyane rero, manuka hasi handitse iryo jambo subscribe, kandeho. Numara gukandaho haraza kandi kantu kameze nk'inzogera, nakuga kandeho kugira ngo ujye wakira notification nka kwa kundi wakira notification za WhatsApp kuri telefone yawe ngendanwa. Ngaho rero reka tugaruke ku buryo burambuye tukugezeho iyi nkuru yose. Yari umukobwa mwiza, yari umukobwa w'ikizungerezi, yararangije amashuri ye, yiteguraga kwinjira mu kazi, ariko Imana yashimye yuko atabaruka kuri iyi myaka ye y'ubuto yaragezeho. Umwe mu nshuti z'uyu mwana w'umukobwa mu by'ukuri n'ikiniga cyinshi yavuze iby'uyu mukobwa n'urupfu rwe. Yari umwe mu nshuti ze rero za hafi yaganiraga n'itangazamakuru, yavuze ko urupfu rw'uyu mukobwa rwabaye saa kumi n'imwe bishyira mu masaa kumi n'ebyiri y'umugoroba, ubwo yari avuye guherekeza bamwe mu bo biganye muri kaminuza y'u Rwanda ishami rya Rukara. Yararangije kaminuza DC, yararangije kaminuza umuryango igihugu cy'u Rwanda cyari kimwitezeho byinshi, ababyeyi be, inshuti n'abavandimwe cyangwa se n'igihugu muri rusange cyari kimwitezeho umusaruro, cyari kimwitezeho umusanzu mu iterambere ry'u Rwanda. Ariko aratabarutse, atashye amanzaganya, atashye akenyutse uyu mwana w'umukobwa. Yagize ati rero ubwo bari bamaze gushyingura se mu masaha ya saa munani, yaherekeje bamwe mu bo biganye bageze imbere bajya aho bafata agafanta. Nyuma babona butangiye kwira, bahita bamutegera akamoto. Bakimara gutsimbura imodoka, yahise bagonga we n'umumotari, bahita bitaba Imana ako kanya. Yitaba Imana rero, yitabye Imana nyuma y'uko yari amaze gushyingura se umubyara. Witabye Imana kuwa kane tariki ya 15 Kanama uyu mwaka nyine w'2019, ashyingurwa kuri uyu wa gatandatu tariki ya 17.
tariki ya 17 Kanama uyu mwaka 2019 nyakwigendera atabarutse arimo kwitegura kwimenyereza umwuga w'ubwarimu nk'uko twababwiye ko uyu mwana w'umukobwa yararangije kaminuza Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Rukara ishami rijyanye n'uburezi igihugu rero gitakaje amaboko gitakaje umwana gitakaje imbaraga urubyiruko murabizi neza ko ari zo mbaraga z'igihugu umwe rero muri bo akaba atabarutse ngayo nguko rero ntakunda ariko niko bigenda mu buzima ubuzima nyine umuntu aravuka agapfa icyakora iyo habayeho gupfa umuntu akenyutse burya biba biteye agahinda urupfu rundi rwo ni ibisanzwe iyo umuntu apfuye ashaje burya twese niyo tugana nyaboneka rero ni ugusenga cyane kuko impfu z'impanuka ziri muri iki gihugu cy'u Rwanda ntabwo zisanzwe si mu Rwanda gusa ntimwumve tuvuga ngo muri iki gihugu cy'u Rwanda gusa ngo mwumve ko ari umwihariko mu Rwanda n'ahandi impfu nk'izi zijya zibaho ariko birababaje ntabwo bisanzwe rero birimo ibintu bidasanzwe kuko mu cyumweru kimwe gusa mu Rwanda humvikanye inkuru z'akababaro z'impanuka zigera kuri 6 mu gihe cy'icyumweru kimwe gusa mubyibuke neza mu minsi ishize twabagejejeho inkuru y'impanuka yahitanye abagera kuri 2 mu mujyi wa Kigali nyuma tuza kubagezaho n'indi ndetse mu karere ka Nyamasheke yahitanye umushoferi wahiriye mu ikamyo yakoreye impanuka mu karere ka Nyamasheke hafi ya station ya Esanse ikamyo irashyira kongoka uyu mushoferi nawe ahiramo arakongoka nyuma y'iminsi 2 gusa ku munsi w'ejo tariki ya 18 nabwo impanuka y'imodoka ya Coaster yavaga mu karere ka Rubavu yerekeza mu karere ka Rusizi nayo iba iri biranduye irenga umuhanda yisanga mu kabande abo yari itwaye bose barahangirikira bamwe barakomereka 2 bahita bahasiga ubuzima ikintu cyane kibabaje cyane nuko hari umuryango umwe nuko Imana ihabaye igakinga kuboko ariko bari bapfuye bari barimbutse bari bashize bose hapfuyemo 2 ariko abandi bakomeza kwitabwaho indege ya gisirikare dushimira ingabo z'u Rwanda dushimira leta y'u Rwanda kuba idahwema kugoboka bari mu kaga indege ya gisirikare rero niyo yatabaye ingabo z'u Rwanda zahagobotse zigerageza kugeza indembe kwa muganga hari abahise bajyanwa ku bitaro byitiriwe umwami Faisal Kigali abandi rero bakaba barwariye mu bitaro bya Kibogora bakaba bari kwitabwaho banyakwigendera rero bakaba barimo umwana na nyina n'umukecuru n'umuhungu we baguye muri iyi mpanuka berekezaga rero mu karere ka Rusizi aho bari bagiye guhemba umukobwa wabo washatse muri aka karere ka Rusizi reka rero dushimire mwese mwabanye natwe muri iyi nkuru mwakoze cyane twifurize iruhuko ridashira abatabarutse bazize impanuka ariko tunihanganisha imiryango yabuze ababo mukomere nyagasana bakomeze kandi mukomeze mugire kwihangana nta kundi bibaho mu buzima niko bigenda murakoze cyane rero nimujye kure turakomeza kubagezaho n'andi makuru atandukanye haba kubera mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda ariko mbere ko tubasezeraho twibutse abatarakora subscribe nyaboneka niba utarakora subscribe ihutire gukanda handitse iryo jambo subscribe hanyuma ukande kantu kaza kameze nk'inzogera kugira ngo ujye wakira amakuru ayo ariyo yose dukoze ajya kugeraho mu bambere biba rero ari byiza kubera ko ntiwirwa ujya gushakisha inkuru haba ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se imbuga za internet ahubwo uru rubuga rwacu rwa Isanzure TV rwo rukugezaho amakuru rukoherereza message ruguha notification rwose ko hari inkuru nshya igezeho tunakwibutse ku rubuga rw'ibitekerezo rufunguye kuri iyi nkuru rwose ntugire ikibazo utanga ibitekerezo byawe kubyumva haba kuri iyi nkuru cyangwa se no ku yandi makuru wifuza ko twakugezaho manuka handitse ijambo comment ukandeho utanga igitekerezo cyawe
wohereze kirahita kitugeraho turagusubiza cyangwa se n'abandi bagusubize bijyanye n'igitekerezo cyawe watanze. Murakoze cyane rero, nimujye kure, mukomeze mubane natwe.